Yes, turi kuri Kigali Pele Stadium ahari kubera umunsi w'igikundiro cyangwa se Royal Day 2024. Ahangaha nk'ibisanzwe ni byiringiro se. Ahangaha rero tukaba tugiye kuganira n'abafana bagezemo. Ubu tuvugana ari ku isaha y'isaa 9 rwose zirenzeho iminota 2. Mu kanya gatoya ibirori byo byatangiye ku isaha y'isaa 6 akarasisi gahunda zo ni nyinshi cyane. Ubu ngubu bigezweho ni abafana, reka tubanze twumve imumeko yabo biteguye bate. Ubu ngubu mu kanya gatoya cyane bari bamaze kwerekwa ikipe yabo y'abagore izabahagararira mu mikino nyafurika, ariko birumvikana ko izabikina na shampiyona. Ni ekipe ikomeye cyane y'abagore, umwaka ushize yegukanye ibikombe bibiri, icya shampiyona ndetse n'icy'amahoro. Tudatsinze cyane, reka tuganire n'abafana bagikundiro batubwire uko biteguye, uko bameze, uko uyu munsi w'igikundiro wabo w'uyu mwaka 2024 we uba amereye. Ayuma musasa bimeze bite? Ni fresh mugega pere. Neza ni neza. Ni neza. Turebe gutya rero ndabona wowe. Ari tayari. Musi umunezero. Ni musi umunezero. Ni musi umunezero musi wabareye. Amure wese uraga mu stade, Pele Stadium arishimye walahi. Eh. Ni rero yade yawe yakanga witabiri. Ni rero yanje bwite ni yanje ya gatatu. Eh nako nakubeshye gara frere. Iyo umwaka yatandukanye. Uko iyo umwaka yatandukanye ni yashize. Iyo umwaka twaze bikura nkota. Bije bitandukanye. Ngenda kwizeza ko umunyamakuru ndakwizeza ko hano akazi karatangwa. Rayon Sports yanjye, Rayon Sports yanjye atakaza hanga bose baremera. Nutemera wese azaza tuzamwakira mbere afunga muri Rayon Sports. Nge nkunda rero byatari. Kandi niyo Rayon Day ya kabiri njemo. Kandi niyo ya mbere njemo dufite ikipe ikomeye. Ehe, urashingira kuki rero rero ko niyo ya mbere ushifite ikipe ikomeye. Onago bibona iyi ikipe wallahi. Ifite abanya Senegal bakomeye, ni ikipe dukunda. Nikibu nawe uri kubibona hano. Hanyuma se ni iki cyagukuye mu rugo uvuga ati iyi Rayon Sports y'umwaka ntabwo igomba kunshi? Kwa dufite ikipe ikomeye nyine. Nicyo cya mbere. Dufite umutumirwa mukuru azamu, dufite ubuyobozi bwiza, umutoza Robertinho, ibintu nisaba nta kibazo kabisa. Hanyuma mumaze kureba ikipe y'abagore, ari ikintu cyo wenda waba uyizeho ni ikipe wabonye? Ntabwo nyizi, ariko hari umukobwa witwa Kaboyi ndamuzi kabisa w'umukinnyi mwiza cyane. Ni sawa kabisa. Niwe w'umustari? Niwe. Kuri uyu munsi ni ayahe matsiko ufite? Niki cyagukuye mu rugo? Ufite ni uko ikipe yazamu tuyikubita, twereka apele ko ikipe yacu ikomeye cyane. Urayikubita bingahe? Ndayikubita bibiri byihuse. Kubusa kabisa. Ayahe matsiko ufite Rayon Sports uyu mwaka? Ikipe yanjye Rayon Sports. Ndayikunda, yaje gukina na zamu, ifite gutsinda. Mu bakinnyi yaguze ni nde ufite amatsiko cyane? Ntoza Adama. Amatsiko ya Adama. Nshaka kureba na nonza nye yamvanye Musanze. Adama. Just nshaka kugira ngo ndebe Adama atsinda, atanga imipira myiza, ndebe Rayon Sports yanjye itsinda. Nicyo kintu cyanzanye. Nyuma y'ibyo nta cyabaye. Azamu si umurayicika ivuye za Maroc gukina na za Wydad na za he? Kuva Wydad nta kibazo. Twaguze abakinnyi bameze neza. Kare Sports imeze neza, nta kibazo ifite. Tiyotse na Azamu ndatiye igitego kimwe tuyibutsinde. Kimwe turayitsinda kibabaza. Izategereze APR bayitsinda, nawe ariko uri kwitsinda ahubwo ni kwipfunyikira. Ya. Iki cyanzanye hano ko Rayon Sports itsinda ata mahoro, insinze nk'icyo uri Musanze umeze neza. Hanyuma umusaza nawe umeze neza? Ni amahoro. Wenda abona n'akajezi tayari k'umwaka wamaze kugaterekamo? Tayari njye buri mwaka ubundi akajezi gashyashya mba ngafite. Urakabona uterera buri gashyashya. Akajezi ni fresh, akaka ubu ngubu naguze tubiri. Mfite n'akandi k'ubururu nzajya nambara twasohotse n'aka ngaka turi mu rugo. Mba ndi tayari ngende umureyo kuva 9-8 dutwara Sekafa tuyikuye muri Zanzibar. Imyaka 26 ufana Rayon ariko kubwo uyu mwaka none n'umwaka ubona umeze ute Rayon yawe urayibona ute cyane ko ibi ngibi ari n'ibirori bitangiza umwaka ku mugaragaro? Yego nshuti yanjye urakoze cyane, ngicyo nakubwira iyi Rayon ni ubudasa. Rwanda Day Rayon Day imaze kuzamo inshuro nyinshi. Iyi ngiyi najemo nyishimye cyane. Dufite umukinnyi ukomeye nka Omborenga afite na nimero 2 wa mbere mu gihugu. Tukagira Baba Muzazi Haruna Niyonzima ngire ngo amaze imyaka 17 atari muri Rayon, kandi yatweretse yuko ajaje gutwara ibikombe. Dufite umutoza wacu Robertinho kuva muri Brazil, uriya mugabo yaratubwiye ati
icyo mbazaniye ni ibikombe gusa kandi urabizi ko ari umuntu ukina bataka reyo twagize ibibazo umwaka ushize byo kubura bataka rero icyo gisubizo yaje gukemura niyo mpamvu ngiye naje kuri stade nishimye ubu nanturutse mu karere ka Ngororero yego rwose niko bimeze ngo washe cyari umusasa ebana nageze hano mu gitondo waraye Kigali nageze hano saa 5 naturutse mu Ngororero n'imodoka ya saa 12 za mu gitondo ubu ndarari Kigali kubera reyo yanjye nihebeye nihebeye Ayuma se umusaza ejo azamu bategura match yo kuri myitozo utoza yavuze ko ari gipimo kiza ngariho ari burebera pe rabisiko bazakina muri Champions League reyo cyaba ari gipimo kiza cyo kwitegurira wape ni gipimo kiza kuko azamu ni ikipe ikomeye ifite abakinnyi b'abanyakorombiya batatu ikagira uri muhungu witwa Feito turamwana n'umuhanga cyane ariko ndizera ntashidikanya ko ikipe yange ya Rayon ndayizeye naje kwifana nyizeye turatsinda azamu FC ibitego bitatu kuri kimwe ubundi noneho tuyereka yuko igomba gukora urugendo rurerure ikadukuriramo waperi buratwe turabafana ba azamu ntabwo nakubeshya ndi gufana azamu niyo nzafana muri Champions League inkuriyemo waperi niyo mpfiri ijye mu bishanga cyane ngiye ndi umufana wa Rayon nanjye rwose nubwo bona wenda nambaga agapira nuko wenda naje nyine kuko nkunda Rayon yanjye Hanyuma se n'icyo ngumva ushaka kureba kuri uyu munsi ikintu byamaze icyo mfite amatsiko ni ukureba zamu n'abafana n'abakinnyi twaguze n'umutoza wacu turamukunda ikindi kintu nishimiye ni uko mu kanya mbonye na perezida w'ikipe wacu najyaga mwumva nyine naramubona ubu iyi niyo Rayon Day ya mbere nje kuri stade wabonye rero bimeze bite kwitabira Rayon Day yawe ya mbere niki cyagutunguye icyanunguye nyine nabona abantu ni benshi ibintu nyine ni byinshi habaye gahunda nyinshi cyane ibintu biraryoshye cyane cyane hanyuma rero abo ngabo n'abafana ba Rayon Sports twagendaga tuganira nabo bamwe baragati twe turi no gufana azamu usibye kuza kureba ikipe yacu ahubwo bakagira bati yuko baje no kureba azamu barebe ko akazi gakomeye ngo ikipe ya Peri yabifite mu minsi za muri CAF Champions League gumana na IG Sports ahangaha niho bibera n'ubundi musanzwe mubizi n'izindi gahunda zose turazibagezaho tariki 5 zigiye zitandukanye abahanzi uko ikipe bari buyimurike na match by'umwihariko ibyo byose urabikurikira kuri IG Sports gumana natwe urabizi niho bibera tariki 5 ciao dusubire